ndabasuhuje mbahaye ikaze mu nkuru yitwa Impano ishimishije. Umunsi umwe Mbaraga yabyukijwe n'akazuba k'agasusuruko kamurasiye. Mbere y'uko afungura amaso yibuka ko uwo munsi wari umunsi w'isabukuru y'ivuka rya nyina. Mbaraga yakundaga nyina cyane kuko yari yaramureranye urukundo, imbabazi n'impuhwe nyinshi. Mbaraga yifuje guha nyina impano nziza. Yifuje kumuha impeta nziza ishashagirana ya zahabu, yifuje kumugurira imyambaro myiza cyane, ariko se ko nta mafaranga yari afite, ibyo byari gushoboka gute? Mbaraga aribwira ati, ngiye gushakisha impano naha mama. Nuko afata inzira aragenda anyura mu ishyamba. Muri iryo shyamba harimo ibyatsi byinshi, ibiti by'imbuto, harimo kandi n'utunyoni twiza twinshi turimo n'imisambi. Mu gihe yari tambagiraga arabukwa impara. Izo mpara zari impanga. Zarishaga mu rwuri nuko mpamara zisuhuza. Arazibwira ati, mumbabarire mumpa akanya mbabwire ikibazo cyanjye, mumpa inama z'icyo nakora. Mbaraga abwira impara ati, ndimo ndashakashaka impano. Ese hari impano nabona yo gutanga ariko itagura amafaranga? Impara zirasubiza ziti, turatekereza ko impano nziza ya mbere waha umuntu ari impano yo kuvugisha ukuri, ukuri kw'impamo. Mbaraga arasubiza ati, ko nta kuri kw'impamo mfite ko kuvuga, ndakomeza nshakisha imbere hariya. Mbaraga abaza impara ati, ese mushobora kumperekeza mu rugendo rwanjye? Impara zisubiza Mbaraga ziti, yego turaguherekeza. Impanga z'impara zifata urugendo zijyana na Mbaraga bikora itsinda rya batatu. Mu kanya gato bahura n'imbeba eshatu zitaragaje ku kazuba. Za mbeba zireba mpamo na za mpara. Imbeba zirajwigira ziti, murajya he? Nuko mama asubiza imbeba ati, ndimo ndashakashaka impano. Nta mafaranga mfite. Ese hari impano nabona yo gutanga itagurwa amafaranga? Imbeba ziratekereza ziti, Nuko imbeba zisubiza mpamo ziti, igikorwa cyoroheje wakorana umutima w'impuhwe n'imbabazi cyaba gifite agaciro kanini. Mbaraga ntiyanyurwa, aravuga ati, ndakomeza nshakisha imbere hariya. Mbaraga abaza imbeba ati, ese mushobora kumperekeza muri uru rugendo rwanjye? Imbeba zisubiza Mbaraga ziti, yego turaguherekeza. Impanga z'impara, Mbaraga na za mbeba bifata urugendo bijyana na Mbaraga bikora itsinda rya batandatu. Nyuma y'igihe gito rya tsinda rihura n'imparage enye zavaga indi imwe ziganira zishimye. Mbaraga ahagarika za mparage ati, mumpa akanya mbabwire ikibazo cyanjye hanyuma mumpa inama. Mbaraga abwira imparage ati, ndimo ndashakashaka impano. Ese hari impano nabona yo gutanga itagurwa amafaranga? Imparage nkuru muri zo iravuga iti, ibyo biroroshye cyane. Impano y'agaciro ushobora guha umuntu ni impano yo kubaha. Mbaraga ntiyanyurwa, aravuga ati, ndakomeza nshakisha hariya imbere. Mbaraga abaza imparage ati, ese mushobora kumperekeza mu rugendo rwanjye? Imparage zisubiza Mbaraga ziti, yego turaguherekeza. Za mpara ebyiri, za mparage enye, Mbaraga na za mbeba eshatu bifata urugendo mu itsinda ry'abagenzi icumi. Mu nzira zigenda, za nyamaswa zigenda zijya impaka kuri bya bitekerezo byose, zibaza impano yaba nziza kurusha izindi. Ziragenda, bidatinze ikirere kirahinduka maze igicu kirijima, maze izuba risa naho rirenze. Nuko impara ziravuga ziti, burije reka dutahe. Nuko muri rya tsinda ry'icumi havamo impara ebyiri, hasigara itsinda ry'umunani. Nyuma y'iminota mike imbeba zikurikiraho. Ziravuga ziti, burije reka dutahe.
Nuko muri rya tsinda ry'umunani havamo imbebe eshatu, hasigara itsinda rya batanu. Noneho hakurikiraho imparage, nazo ziravuga ziti: "Burije, reka dutahe." Nuko muri rya tsinda rya batanu havamo imparage nke, hasigara umuntu umwe ari we Mbaraga. Mbaraga asigaye wenyine, atangira kumva imbaraga zigabanutse, asubira iwabo amaze agenda atekereza yibaza. Mu nzira anyura ku gihuru cy'uturabo twiza, maze aritonda araduca ducuma neza, maze ataha yihuta. Agikingura urugi rw'igikoni abona nyina afatisha imbabura. Iruhande rwe hari imbehe iriho imboga zitoshye yari amaze gukata ngo ateke. Yari ahetse kandi umwana we muto mu mpetso. Nyina amurabutswe aravuga ati: "Mpamo mwana wanjye, nari nagize impungenge. Nari nagize ngo wagize impanuka, kuko ubona ari hafi yo guhamagaza imbangukiragutabara." Mbaraga ariruhutsa, yari afite impungenge. Nuko abwira nyina ati: "Mama we, kuri uyu munsi w'isabukuru y'amavuko yawe ngufitiye impano nyinshi." Nuko nyina aramubwira ati: "Mbaraga mwana wanjye, wikwigora, si ngombwa kumpa impano. Nta nubwo nibukaga ko uyu munsi ari umunsi w'amavuko wanjye. Sinigeze ntekereza ko wampa impano." Nuko aravuga ati: "Ndashaka kuguha impano yo kuvugisha ukuri buri gihe, ukuri kw'impamo. Nashakashatse umunsi wose impano naguha, saba inama, none ubu namenye icyo ngomba gukora. Nakugeneye impano y'urukundo, impuhwe n'imbabazi, kuko mpora nzirikana ko wanderanye urukundo, impuhwe n'imbabazi. Iyi mpano iroroheje, ariko ivuye mu mutima wanjye." Amuhereza indabyo z'amabara menshi yari yahishe inyuma ye. Nyina zibonye araseka, aranezerwa cyane. Hanyuma Mbaraga arapfukama, noneho abwira nyina ati: "Ndagira ngo nkwereke ko nkubaha. Wanyigishije ibintu byinshi, ndizera ko kuva ubu nzajya nguhesha ishema." Mbaraga aravuga ati: "Nta gihembo nabona kigukwiye, kuko wandeze neza, none impano ya nyuma ngufitiye." Nuko aramuhobera cyane, abwira nyina ati: "Mama, ndagukunda kandi nzakomeza kugukunda. Menya ko ngukunda kandi nkubaha, mama." Nyina wa Mbaraga arishima cyane, kugeza ubwo ataye amarira. Aramubwira ati: "Urakoze Mbaraga mwana wanjye, urakoze kumpiza impano zose." Nuko Mbaraga na nyina barahoberana cyane.